Munyemere mite nakira Murangwa Eugene. Jenoside yakorewe Abatutsi yabaye uri mukuru nkuko nari mbigarutseho ukinira imwe mu makipe yarakunzwe mu gihugu ndetse sport wiyifata cyangwa se ukunda kuyitangaho urugero nk'uburyo bwatumye ubasha kurokoka ndetse na nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi nayo urayigisha uyigisha sport by'umwihariko nk'uburyo bwo kongera kubaka ubumwe. Murangwa Eugene ni muntu ki ese mu mateka yaranze igihugu tuzi ko sport yakoreshejwe yaba muri mobilisation ndetse no kongera kondora no kubaka igihugu. Mwatubwira mu ncamake impanuro yanyu. Murakoze. Murakoze. Nkuko wari ubimbajije uruhare rwa siporo mu mateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi by'umwihariko umupira w'amaguru kubera ko ariyo siporo nabarizwagamo ubwo Jenoside yatangiraga ni uruhare rukomeye uruhare runini cyane ni uruhare runini cyane kubera iki iyo witegereje benshi mu bantu babaye abakangurambaga mu bijyanye na Jenoside baturutse muri siporo baturutse mu makipe y'umupira w'amaguru navuga by'umwihariko abantu bazwi cyane mu mateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi nk'umuntu bita Habimana Cantano abantu benshi baramuzi yari umunyamakuru ariko yarazwi nk'umufana wa Rayon Sport kurusha ibindi byose. Cantano yabaye umunyamakuru kuri Radio Rwanda aza no kuba umunyamakuru kuri RTRM ni umuntu rero iyo ntekereje uruhare rwa siporo muri aya mateka yacu mbona ko yagize uruhare rukomeye cyane. Hari abandi barimo uwitwa Alphonse Wingabire nibuka neza wari uzwi ku izina rya Katumba nawe ni umuntu wagize uruhare rukomeye cyane mu bifitanye isano n'amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi yari umuntu uzwi nk'umufana w'ikipe ya Mukungwa ukomeye cyane. Hari uwitwa Jean de Dieu Mwangi yakiniye ikipe ya Zebre y'ibyumba yaje kubona burugumesitiri wa komine Murambi. Komine Murambi ni komine izwiho amateka akomeye ku bijyanye n'aya mateka twibuka. Eugene unyemereye ukomoje ku ijambo cyangwa se ku utangiye uvuga ko abakoze mobilisation abifashijwe muri mobilisation yahamagariraga abanyarwanda cyane cyane urubyiruko gukora Jenoside abenshi baturutse muri sector ya sport bishatse kuvuga ko hari uburyo hari icyo bigiraga muri sport cyatumaga babasha no kubira inyoza mu kuvuga ariko noneho bakabinyoza mu kuvuga bagamije kujyana cyangwa se kumobiliza urwo rubyiruko gukora Jenoside ariko nanone mu buhamya mujya mukunda gutanga muvuga ko sport n'ubundi ariyo yabafashije cyangwa se yagize uruhare mu kuba mwararokotse ubu twumvisemo sport cyangwa se twumvise uruhande rumwe rwa sport muri mobilisation navuga iri negative noneho mutubwire mutunyuriremo no mu ncamake ese sport kugira ngo murokoke yagize uruhare iki. Urakoze unyemereye nabanza nkarangizaho icyo nashaka kugaragaza mvuga bariya abantu
harawo nshobora kuba nibeke mvuga ngo bari benshi ntago bari benshi ntago abantu bavuye muri sport bagiye muri bagize uruhare muri genocide ari bo benshi ariko uruhare rwabo rwagize ingufu zikomeye cyane bitewe nubwo bukangurambaga bari bafite hari undi abandi bantu nka babiri nashaka kuza kuvuga hari umuntu witwa Karera François yahoze ari urugumestri wa komine y'umujyi ya Nyarugenge yayoboye Kiyovu so urumva abo bantu bose harimo abavuye muri Mukungwa harimo abavuye muri Rayon Sports ubwo ntago navuze abitwa ba Rutaganda George baje kuyobora interahamwe wari umuyobozi mukuru w'interahamwe ntago benshi hari benshi ntavuze bagiye bagira urwo ruhare ariko rero ngarutse ku kibazo warumbajije hari benshi nanone bakoze ibishoboka kugira ngo barengere indangagaciro za sport indangagaciro za sport ubundi mu by'ukuri zitwigisha kubana kubahana gufashanya ibyo byose nabibonye kuri bagenzi banjye twakeneraga mu ikipe ya Lyon Sport ubwo genocide yatangiraga nge nari ntuye hariya I Nyamirambo hafi ya Hotel Bauba ku itariki ya 7 z'ukwezi kwa kane turaterwa n'abasirikare bari bavuye muri mo Kigali nza kubakira mbakijijwe nuko umwe muri bo yaje kumenya akamenya ko ndi umukinnyi wa Lyon Sport nyuma yaho ndahava njya kwihisha mu rugo rw'abakinnyi twakinanaga bari batuye hafi aho ngaho abo bakinnyi harimo uwitwaga Munyurangabo Longe harimo uwitwaga Misiri cyangwa Ndayambaje Celestin bakoze uko bashoboye kose ngo bandwaneho iyo ntabagira ntago sinzi ko nari kubasha gukora urugendo nakoze kugira ngo mbashe kurokoka ibyo kandi ntago ari njye byagarukiyeho gusa hari za kanyinshi zizwi abakinnyi bagiye bafashwa n'abafana babo cyangwa n'abagenzi babo bakinanaga bakoranaga sport murakoze mbere y'uko mu ijambo mama Suzanne uyu munsi u Rwanda rurishimirwa nk'igihugu cyakira imikino ndetse runategura neza kandi dufite n'icyizere cy'uko n'impano zigenda zikura zizamuka ni ubuhe butumwa mbere y'uko mbaza n'abandi mwatanga cyane cyane muha abo muri sector ya sport indangagaciro za sport izo mwabonye muri abo bagenzi banyu bakoze iyo bwabaga nk'uko muvuze kugira ngo mubashe kurokoka urakoze ni iby'agaciro kugira uyu mwanya wo kuganira n'abantu bari muri sector ya sport nk'uko nari mbikomojeho sport yarakoreshejwe kugira ngo genocide igire ubukana yagize sport nyuma ya genocide yakorewe abatutsi yarakoreshejwe kugira ngo yu isane imitima y'abanyarwanda idufashe kongera kwiyubaka ubutumwa bwanjye rero mu by'ukuri no kwibutsa abantu bari muri sector ya sport ko sport ari ikintu gikomeye cyane sport ni ikintu gikomeye yikoresheje neza itanga umusanzu mwiza itanga umusaruro mwiza uyikoresheje nabi irasenya tuharanire rero gukoresha sport idufasha kubaka u Rwanda twifuza ndumva ubwo ari bwo butumwa natanga murakoze